abanyapolitiki bashatse amajwi muri rubanda kugira ngo binyuze mu gutoteza itorero ry'Imana. Ntabwo zahavuye, ariko abazikomokaho bose baratatanye. Ndavuga abakiriye ubutumwa buturuka kuri zo baratatanye, bakwirwa imishwaro, ariko ntabwo bakwirwa imishwaro ngo bacobore. Byagiraga amahoro. Imana ishobora kuduha amahoro nkuko n'ubu tuyisaba Imana kuduha amahoro muri iki gihe kibi, atari uko isi yahinduye, ahubwo ari uko Imana yabikunze kugira ngo tugire agahenge, atari uko badukunda, ariko Imana ikaturinda ku bibazo tukavuga ubutumwa bwiza. Ibyabaye ntabwo byamukijije, iby'Imana yakoze ntiyabyitayeho, yakomeje gushaka kugira igitangaza. Imana imwigerezaho nkana, ubwe arapfa kandi yari umutware, apfa urupfu rubi. Ndabasuhuje rero mwese abari mu Rwanda, bavuga ururimi rw'Ikinyarwanda mu Rwanda, mu karere k'ibiyaga bigari, ku mugabane wa Afurika, mu Burayi, cyangwa se tuvuge mu migabane yose uko ari 5, uvanye mu mugabane wa Afurika, imigabane yindi isigaye, Amerika zombi, Aziya ndetse na Australia n'Uburayi. Imigabane nibwira yuko ari 5. Iyo yeri imigabane iriho bose rero bavuga ururimi rw'Ikinyarwanda bacu bari mu birwa bya kure bikikijwe n'amazi magari, abari za Taiwan, za Madagascar. Dufite pasiteri ndagusuhuje, izina ryawe naryibagiwe, uri muri Madagascar, uri missionnaire. Imana iguhe umugisha. Mwene data uri muri South Korea cyangwa Korea y'Amajyepfo, na mwene data Claude uri mu kirwa cya kure cya Taiwan, n'abandi ndavuze amazina bari hino hino ku isi, na mushiki wacu Amaradus uri mu gihugu cy'abayisilamu b'intagondwa cya Egiputa, iwabo witangirira ry'ibihe bibi bya mwene muntu, cyane cyane kubijyanye no kwizera. Imana ibahe umugisha mwese n'abari hino hino ku isi. Ngiye kubasabira umugisha w'Imana kugira ngo dutangirane, bamaze kubasuhuza, ariko ntibagiwe Abarundi, Abanyamurenge n'abandi bose bumva batuye hariya mu karere ka Fizi muri Kongo, bumva Ikinyamurenge, abumva Ikinyamurenge bashobora kumva n'Ikinyarwanda, n'abari muri Banyarwanda fone bacu muri Kongo no muri Uganda no muri Tanzania, abo bose bavuga Ikinyarwanda. Imana ibahe umugisha, nikurirwa ndongera kurondora amazina yabo. Murakoze rero, katubasabira umugisha w'Imana. Uhoraho Mana ya Isirayeli, niwe Mana y'ukuri, usingizwe, uhabwe icyubahiro, ushyirwe hejuru. Ni wowe ukiza, ni wowe urokora, ni wowe ukubita hasi byishyira hejuru. Uradukunda, wifuza ko tukumenya, tukamenya uwo uri we. Mana igira neza kandi Mana ikomeye, ishimwe n'ikuzo n'icyubahiro bikomeze iteka ryose bibe iby'izina ryawe. Mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu, kandi ndifuza yuko mwese azakurikira ikiganiro, mwami uzabahishurira ubwiru bujyanye n'ubushake bwacu. Nuko rero usingizwe iteka ryose, kandi ubahe kumenya no gusobanukirwa ibyawe, ku bwa Yesu Kristo umwami wacu, amen. Bakundwa rero, turishimye, tugiye kujyana, ushize twavuze amagambo akomeye. Ikiganiro turimo ni ubuyobe mpuzamadini. Turareba ubuyobe mpuzamadini, kuki amadini ayoba. Twavuze ko kuyoba kuri twe ni ikintu ni uguhusha intego. Guhusha intego ni iki? Ugutandukana n'umugambi w'Imana, umurongo wayo, cyangwa ni ukuyoba umugambi w'Imana wo gukiza abari mu isi. Bishoboka mu buryo bwo kwanga, mu buryo bwo kurwanywa, mu buryo bwo kuyobya, mu buryo bwo kwishushanya, mu buryo ni bwinshi cyane. Kuki tuvuga ngo ubuyobe mpuzamadini? Ni iki tuba dushaka kuvuga? Ubuyobe mpuzamadini icyo bugambiriye kuvuga cyangwa kutwigisha ni iki? Nuko habayeho guhusha intego. Amadini yose yo tuyarebe, twateramo toci tukamuritsa, tubonamwo ibyo tubwira yuko bidakwiriye gukurikizwa. Duhereye ku Bayuda, imyizera ya Kiyahudi, kuki tubagaye? Nuko bayobye inzira ya Kristo. Noneho itorero ry'intumwa, niyo faze tuzinjira mu gihe kiri imbere, ryaje kuyoba rite? Nuko Satani yari ryinjiyemo.
itorero ry'intumwa ryarishingiye ku rufatiro rwazo no ku bahanuzi. Kristo niwe buye rikomeza imfuruka y'iryo torero. Ese riracyariho? Ni ikibazo gikomeye cyane. Twavuga ngo ririho ariko mu ibanga. Ninde wabivuze ibyo? Ni Umwuka Wera. Abivugira muri nde? Muri Pawulo. Yarasobanura aravuga ngo nuko rero ngo Uwiteka azabe, kuko hariho urufatiro, ikimenyetso kifatiro ruracyahagaze, ruriho ikimenyetso, icyo kimenyetso cyanditsweho ngo Uwiteka azabe. Yes. So rero ayo ni amagambo dusanga mu rwandiko rwa kabiri Pawulo umuntu w'Imana yandikiye Timoteyo, nibwira ko ari igice cya 2 umurongo wa 19. Aha rero ni byiza yuko dusobanukirwa neza tukamenya umugambi w'Imana. Bamaze guhakana Kristo, abayuda bakurikijeho iki? Bishe intumwa barazirwanya. Katurebe duherutse kuvuga yuko umwe mu ntumwa cyangwa umwe mu badiyakoni ba mbere batoranyijwe witwaga Stefano, ushize niwe muri mu gice cyacu cya 12 niwe twibanzeho cyane. Tugiye kureba rero ibyakurikiyeho nyuma yaho. Nyuma yaho Bibiliya iravuga ngo iyo turebye ibyakozwe n'intumwa 8 no tukareba umurongo wa mbere, aravuga ngo uhereye uwo munsi haduka akarengane gakomeye mu itorero ry'i Yerusalemu. Bose batatanira mu bihugu by'Yudaya n'i Samariya keretse intumwa. Abantu bubahaga Imana bahamba Stefano bamuborogera cyane. Amen. Bakundwa, ahangaha turabona amagambo akomeye. Abantu benshi bamaze kwica Stefano, habayeho akaga gakomeye. Abantu baratatanye. Abayuda ntibagarukira kwica Stefano, ariko n'intumwa barenganya n'abakristo bose Yerusalemu barayihunga. Ariko ikintu gikomeye Imana yakoze, intumwa zo zagumye Yerusalemu, ariko abandi bose baratatana. Imana gukora ibyo yakoze ikintu gikomeye cyane. Abantu bose batatanye b'abakristo bari baramaze kugurisha ibyabo bari bafite ntacyo bari basigaranye, batataniye hirya no hino mu mugambi w'Abaroma, bagenda bamaza Kristo, ndetse bageze ahitwa Antiokia, bamaze kwijiza n'abanyamahanga mu itorero rya Kristo. Izina ryaje guhinduka, ntibaba bakitwa abanyagalilaya cyangwa ab'inzira yitwaga abanazareti, ahubwo no bitwa abakristo. Yes. Maze kwitwa abakristo rero, ubwo byarakomeje, bakomeza bavuga ubutumwa, noneho ibitangaza kandi bikomeye bikabana nabo. Ndetse uko bagendaga, abayuda bakoze umurimo ukomeye wo kubakurikirana niyo babaga bagiye kugira ngo babagirire nabi. Ibitero byinshi byabagabwagaho kubakurikira kugira ngo bagirire nabi, kandi Yesu yabaga ari kumwe nabo. Ibitangaza byakorwaga n'amaboko yabo n'ijambo ry'Imana ryavugwaga, ntabwo abayuda ryabahinduye, cyane cyane abatware babo baje bati ibingibi turakora iki, ahubwo bakomeje umugambi wo gukomeza kubagirira nabi no kubahemukira. Ibitero byinshi byarakorwaga. Uwikirangirire mu bayoboraga ibyo bitero n'uwitwaga Sawuli ukomoka mu muryango wa Benyamini, ari waje kwitwa Pawulo. Haleluya. Ibi rero yabikoze igihe kirekire, ariko aza kunanirwa mu gihe gikwiriye. Katubaye turebe mu bintu bibiri bibyakozwe, muri ibintu byakozwe n'intumwa, turebe Kristo ko yigaragazaga cyane mu mirimo ikomeye n'ibitangaza itatumye n'ab'i Yerusalemu bizera. Ese niba baranze Yesu n'ibitangaza n'imirimo ikomeye yakoraga, Umwuka Wera yamukoreshaga, Imana cyangwa Imana yamukoreshaga, kuko Yesu yari umuntu wambaye umubiri, ariko muri harimo Imana yabanaga nawe kandi yakomotseho. Petero nawe akaza guhabwa izo mbaraga, bari bamuzi yuko yari umurobyi, yari umuntu woroheje. Ese byatumye ab'i Yerusalemu bizera? Igisubizo ni oya. Ese kuki Imana yaretse yuko Abisirayeli intumwa zikomeza kuba Yerusalemu zikahashinga imizi? Ntabwo zasubigarira ku nyanja kujya kuroba, zatangiye gukora umurimo. Imana izirindira Yerusalemu, ntabwo zahavuye. Ariko abazikomokaho bose baratatanye. Ndavuga abakiriye ubutumwa buturuka kuri zo, baratatanye bakwirwa imishwaro.
ariko ntabwo bakwiriye imishwaro ngo bacogore, ahubwo bakwiriye imishwaro bakomeza kuvuga ijambo ry'Imana bararishimangira. Igice cya 9 umurongo wa 31 turabona imirimo ikomeye yakozwe n'umwuka wera akoresha amaboko ya Petero, kuko tuzi yuko hari ibyo yakoreye ku irembo riko ryitwa irembo ry'urusengero bita ku irembo rya Salomo, aho ngaho yahakoreye ibitangaza bikomeye. Ariko noneho reka turebe ibyo yakomeje gukora, umwuka wera yakomeje gukoresha Petero muri icyo gihe cyose, ariko bakanga kwizera, ntibizere ijambo ry'Imana, ntibizere ibyo Yesu yakoze imbere yabo, none ntibizere n'ibyo intumwa zakoraga mu izina rye, kuko n'ubundi bajyaga barwana, nk'uko tubibona mu gice cya 4 umurongo wa 12, bakavuga bati ntabwo bikwiriye yuko muri iryo zina rya Yesu mugomba gukora ibitangaza. Petero ko 4:12 aravuga ati nta rindi zina twahawe munsi y'ijuru abantu bagomba gukirizwamo, ariko ibyo barabyanga. Noneho umurongo wa 31 w'igice cya 9 hari amagambo agira ati nuko itorero ryose ryari Yudaya hose ni Galilaya ni Samariya rigira amahoro, rirakomezwa kandi rigenda ryubaha umwami Yesu, rifashwa n'umwuka wera riragwira. Ahangaha akantu ni akantu keza cyane. Itorero ryaje kugira amahoro ku bw'imbabazi z'Imana aho ryari riri hose muri ibyo bice by'Yudaya ni Samariya ndetse ni Galilaya, ngo rirakomezwa kandi ngo rigenda ryubaha umwami Yesu, ariko rifashwa n'umwuka wera riragwira. Nubwo bimeze bitari ko ntabwo ariko bose bizeye. Byagiraga amahoro, Imana ishobora kuduha amahoro nkuko n'ubu tuyisaba Imana kuduha amahoro muri iki gihe kibi, atari uko isi yahinduye, ahubwo ari uko Imana yabikunze kugira ngo tugire agahenge, atari uko badukunda, ariko Imana ikaturinda ku bibazo tukavuga ubutumwa bwiza. 32 ngo nuko Petero ajya hose kubasura, ajya no kubera batuye Ruda, asangayo umugabo witwaga Aineya wamaze imyaka 8 atava ku buriri. Ikibazo cy'ubwicanyi byo kutatuza itorero kibaye cya politike. Tuzabona yuko ibyo tuzatwiga itorero ry'intumwa, tuzabona yuko uburyo politike abanyapolitike bashatse amajwi muri rubanda kugira ngo binyuze mu gutoteza itorero ry'Imana. Hanyuma rero turabona ko ku murongo wa 6 Petero noneho nabarafunzwe, turabibonye, ndetse buri buke Pasikiri burangire niyo bari bategereje barayubahirizaga, ariko buri buke noneho akamufata akamuha abantu ngo bamugirire nabi. Habishyano haba igitangaza cyakozwe kugira ngo kigishe Herode ubwe kandi gifashe n'abandi gusobanukirwa. Ngo Herode araye ari bumusohore, iryo joro Petero yari asinziriye hagati y'abasirikare babiri aboheshejwe iminyururu 2. Abarinzi nabo bari ku rugi barinda inzu y'imbohe. Nuko marayika w'umwami Imana ahagararaho, umucyo waka mu nzu. Marayika akoma Petero mu mbavu aramukangura ati byuka n'ingoga. Iminyururu imuva ku maboko iragwa. Marayika aramubwira ati kenyera ukwete inkweto zawe, maze ahera ko ngo abigenza atyo. Arongera aramubwira ati wifubike umwitero wawe unkurikire. Arasohoka aramukurikira, ariko ntiyamenya ibyo marayika akoze ko ari iby'ukuri, ahubwo agira ngo abirose mu nzozi. Banyuze ku barinzi ba mbere no ku ba kabiri, bagera ku irembo rikingishijwe urugi rw'icyuma rijya mu murwa, rurabakingurira ubwarwo. Barasohoka banyura inzira imwe, uwo mwanya marayika amusigaho. Petero agaruye umutima aribwira ati noneho imenye by'ukuri yuko umwami Imana yatumye marayika wayo ikankura amaboko ya Herode, ikankiza iby'ubwoko bw'abayuda bwatekerezaga byose. Haleluya. Abayuda bakomeje kurwana kugera ku munota wa nyuma barwanya ukuri. Ibintu byari ishyano, niyo byabaviriyeho akaga kakurikiye uko tuzabibona cyangwa tuzabyumva. Aha rero aho kaga kaje kubakurikiraho, naho kaga karindiriye
akaga kageze ku bayuda, Yudaya hagahinduka amatongo. Ibyo Yesu yavuzeho yuko umujinya w'Imana uri kuri ubwo bwoko, niwo mujinya ugiye gusohora kuri Babiloni. Ese Babiloni ni hehe? Babiloni ni hano, ni muri iyi si. Nibyo bigiye gusohoreraho, kuko abantu barimo biyigisha noneho ku mugaragaro kurwanya Kristo n'inzira ye no gutuka Imana. Kumva rero amagambo akomeye cyane. Tumaze kubona Imana yuko yarokoye Petero, ibyo bikababaza abayuda, kandi Petero agashima Imana ndetse n'abera bose bakishima. Umurongo wa 12 ukavuga ngo Petero asohoyeyo amaze gushima Imana yuko Imana yamucira mu maboko y'abayuda, kandi abayuda barababaye ariko ntibakijijwe, babonye kandi ibyo byose barabyumvise, bamenye ko na Herode yari yamufunze. Ibyo ntibyatumye bibaza ibyo ari byo, ahubwo bakomeje inzigo yabo. Ku murongo wa 11 haravuga ngo Petero agaruye umutima, ngo aribwira umutima ati menye by'ukuri yuko umwami Imana yatumye marayika wayo ikankura amaboko ya Herode, kandi kankiza ibyo ubwoko bw'abayuda bwatekerezaga byose. So umurongo wa 12 ukabikomeza uti abitekereza atyo, akibitekereza atyo asohora kwa Mariya nyina wa Yohana wahimbwe Mariko, aho abantu benshi bari bateraniye basenga. Petero akomanga ku rugi rw'irembo, umuja witwaga Roda ajya kubyumva, amenya ijwi rya Petero, ibineza neza bimubuza gukingura, nuko yirukanka asubira mu nzu, ababwira yuko Petero ahagaze ku irembo. Ngo baramusubiza bati urasaze. Ngo ariko akomeza guhamya ko ari koko, batahubwo ni marayika we. Ngo ariko Petero akomeza gukomanga, bakinguye basanga ari we koko, barumirwa. Arabamama abasobanurira uko umwami Imana yamukuye mu nzu y'imbohe. Arababwira ati mubitekerereze Yakobo ndetse na bene data bandi, ngo nuko arasohoka ajya ahandi. Ubukeye abasirikare bashiguka imitima cyane, baranirwa kumenya uko Petero yabaye. Herode nawe amushatse aramubura, abaza abo barinzi, maze ategeka ko babica. Ava Yudaya ajya i Kayisariya, abariho aba. Bakundwa, murabona ikintu cyose cyabaye kuri bano bantu ni ikintu gikomeye cyane. Abarinzi barapfa, abantu barahubangana, ni ikintu cyabayeho. Herode bituma yimuka aragenda, ni inkuru yabwo yahiye yabayeho, kandi Petero yarakomeje araboneka, ariko ntabwo bigeze batekereza kuri icyo kintu. Bibiliya ivuga ku byerekeye ibyakozwe n'intumwa, igice cya 12 cyane cyane niho igarukiriza cyane iby'intumwa zakoraga, za zindi zari i Yerusalemu. Igice cya 13 gukomeza hatangira noneho intumwa zari zakomotse muri babandi bari baratataniye hirya no hino mu bwami bwa Roma, babandi batatanyijwe no guhunga akarengane kabereye i Yerusalemu ku bwa Stefano, nyuma y'urupfu rwa Stefano. Hanyuma ariko nubwo byari bimeze bityo, muri abo batataniye mu mahanga hirya no hino, bayikomeje umurimo wabo, niho wakomereje, niko Imana yabiteguye kugira ngo igice kibyakozwe n'intumwa kugera kuri 12, noneho kuri 13 kugera kuri 28 tubona ibitangaza byakorwaga n'abakristo. Babandi batatanye bakagenda, ariko uw'ingenzi muri bo ni wa wundi wabahigaga kandi wabarenganyaga, ari we Sawuli waje guhimba Pawulo. Haleluya. Katurebe rero iherezo riteye ubwoba rya Herode. Ngo bukeye Herode arakarira abantu b'i Tiro n'i Sidoni, ariko bahuza inama baramusanga. Ngo bahongera Burasito, umutware w'abashashi b'umwami, maze basaba amahoro, kuko igihugu cyabo cyahahaga mu cy'umwami Herode. Ngo nuko ku munsi wategetswe, Herode yambara imyenda y'ubugabe, yicara ku ntebe y'ubwami, arabaganirira. Ngo abantu barasakuza bati yemwe yemwe, noneho ni ijwi ry'Imana si ry'umuntu. Ariko muri ako kanya marayika w'umwami Imana aramukumbanya, kuko adahaye Imana icyubahiro, ngo ahera ko agwinyo umwuka urahera.
ngo ariko ijambo ry'Imana riragwira ngo riramamara kandi bari n'abana Sawuli bimaze kubashikiriza za mfashanyo ngo bahawe baviye Yerusalemu basubirayo bajyana Yohana wahimbwe Mariko. Amina. Ahangaha turabona bino bintu, turabona ahangaha Paulo yaje muri gahunda, kuko Paulo yari yatangiye gukora. Umurongo wa 24 uvuze Paulo, kuko ijambo ry'Imana ngo ryakwira icyo gihe. Noneho turubonye yuko ibyakozwe n'intumwa ibyaberaga Yerusalemu hari ikiguzi gitanzwe gikomeye. Icyo kiguzi gitanzwe n'iki? Ni urupfu rwa Herode, kubera tubashya Imana. Herode uyu nguyu ibyabaye ntabwo byamukijije, iby'Imana yakoze ntiyabyitayeho, yakomeje gushaka kugira igitangaza. Imana imwigerezaho nkana, ubwe arapfa kandi yari umutware. Apfa urupfu rubi agwinyo. Aba yarabereye imbere bamushongera bava n'Imana ivuga, babona inyo zitarakaze muturukamo, bamenye ko atari Imana ahubwo yari umuntu, kandi bamenye ko ibyo bakoraga bamushyeshya bashyeshyaga umuntu ushobora gupfa. Ibyo rero nibyo bitwereka ibintu byagiye. Iki cyo rupfu rwa Herode cyagomba kuba cyarateye agahinda n'akabaro no kwibaza mu bwoko mu Bayuda, kugira ngo bareke gukora amahane. Ese barabihagaritse? Ntabwo babihagaritse, ahubwo bakomeje kurwanya Imana kugeza ku munota wanyu ubwa Imana yeguye inkota ubwa irabirwaniriza inyuze umwami w'abami w'Abaroma, ayohereje umusirikare we Generali Titus. Mu mwaka 70 araza arabatsemba, abandi abagirira nabi, kandi uwo niwe Herode bakoreraga. Nawe wari uhagarariye Kayizari bitaga Imana yabo, bakavuga yuko nta wundi mwami bafite usibye we. Arabahemukira, arabica. Bakundwa rero, Imana yo mujiro umugisha. Ndagira ngo tugarukiriza ahangaha ikigisho cyacu. Tubonye urupfu rwa Herode, tubonye ibitangaza Imana yakoreye kuri Petero, irigaragaza mu bushobozi bwayo, mu rukundo rwayo ihendahenda b'i Yerusalemu n'i Buyuda n'ahandi nk'i Samariya n'ahegereye hose, kugira ngo bahindukire umwami Imana. Ariko icyo gihe kirabarenga, iyo shanse ntibayikoresha. Tangaza byose birakorwa. Ineza y'Imana rero irakomeza. Ineza y'Imana turayibona. Imana irihangana. Imana irihangana n'abiki gihe cyacu cya none. Barimo bijya bagerageza kurwanya Imana, bashyiraho inyigisho zindi ndetse zo kuyituka. Imana bakayikuraho, bahera naho batuka ijambo ry'Imana, bahera naho bavuga yuko Imana mu by'ukuri itabaho. Bakareba isanzura Imana yabujije abantu gusenga no kuramya. Imana iravuga ngo ntuzabura amaso yawe urarame, urebe mu nyenyeri zo mu ijuru n'ingabo zaryo zose, ngo yikubite hasi imbere yaryo ngo ziramye. None abangaba nibyo baramye, ndetse no kwiramya ubwabo, kuko bavuga yuko Imana cyangwa ubumana bukubiye mu kintu cyitwa the one, cyangwa ubumwe cyangwa ihuriro, kandi ngo muri ubwo bumwe ngo n'umuntu arimo, umuntu akaba ari Imana. Ibyo ni ugutuka Imana bikomeye cyane, kuko Imana bashaka kuyiringaniza ngo igire ku rwego rumwe n'ibyo yarimo. Mukundwa rero unkurikira, utekereza ayo magambo kandi uyaha agaciro. Imana yo mu ijuru bahumugisha kandi bagire neza. Murakoze kuba mwankurikiye. Imana ibahumugisha. Abashaka kugira icyo bavuga kuri ikiganiro, ndabararikira kuza ku telefona kuri plus akamenyetso ko guteranya 250 788 50 56 76. Kandi iyo nomero mbahaye ni nayo iba kuri WhatsApp. So Imana yo mu ijuru bahumugisha, mureke dukizwe neza, mureke twegwa mu mutego w'Abayuda baguyemo, kandi mureke twe kugwa mu mutego nanone wo Babiloni yaguyemo. Babiloni igizwe n'amadini yose n'ibiki byose. Twe kuyoba, tugiye uko twiga buhoro buhoro tuzareba uburyo amadini koko mu by'ukuri ayoba, ntahagarire ku rufatiro. Cyakora tukemera amagambo Mwuka Wera yavugishije Paulo mu rwandiko yandikiye Timoteyo ngo Uwiteka azabe. Uwiteka arakuzi n'aburuwe, kandi yagushizeho ikimenyetso. So Imana yo mu ijuru ibahe umugisha kandi bagirire neza, ibarokora ibihe bibi by'akaga, ibihe byo kurepfo na ruguru. Imana ibakize. Dusenge. Uhoraho Mana yacu, baranatwe duhe umugisha, ubaye n'abateze amatwi n'abazakura iki kiganiro, kugira ngo kibakize, kizabe intandaro yo kwizera no gukomera no kumenya no gusobanukirwa.
uhabwe icyubahiro umwami wanjye kubw'ibineza bidashira, tubyambarije mu izina ryawe Yesu Kristo umwami wacu, amen. Nakoze ibuka gukora subscribe no kwamamaza iyi nkuru no kwibwira abandi, uzaba ukoze umurimo ukomeye kandi uzaba utazi umusaza wawe muri uyu murimo. Imana yo mu ijuru murakoze, amen.